hano hari intare, intare yifashije imbogo, ubundi ni ibintu bidakunze kubaho ku intare imwe igenda rwose ikikubirana imbogo yo yonyine. Ikibazo nshaka kukubaza uri kureba iyi video no kukubaza ngo se uko uri kubona iyi ntare n'iyi mbogo, iyi mbogo yapfuye cyangwa n'inzira? Andagira ngo rero ukurikire iyi video, uraza kumbwira nimba koko iyi, uraza kureba nimba iyi mboga ari nzima cyangwa yagize gute yapfuye. Nk'uko rero bisanzwe imbogo ziraza zigatabara mwene wabo, cyane cyane yageramiwe nk'uko muri kubibona. Ubushyo cyangwa se ishyo ry'imbogo, kuko ndabona atari nyinshi cyane ngo tuzita ubushyo, rije gutabara imbogo mwene wabo. Mu by'ukuri intare si ubundi buhanga yakoresheje, ushobora kuzabigerageza wenda no ku yindi nyamaswa yose. Inyamaswa nyinshi iyo uzifashe ukazigaramisha, ukazirebesha umutwe hejuru, mu bushakashatsi bwakozwe ntabwo zikunze kubona ubushobozi bwo kwinyagambura. Uzabigerageze ufate ihene uyiryamishe hasi umutwe urebeshe hejuru, uzabibona. Cyangwa se ufate inka n'ingurube, nayo inshuro nyinshi ntabwo amatungo iyo ameze, iyo ari muri ya pozisiyo ashobora kugira gute kwinyagambura. Ubwo rero izi mbogo nk'uko muzibona ziri kugerageza kuza gutabara mwene wabo, ariko zifite ubwoba, zifite ubwoba bw'intare, kuko iyi ntare murabona ko ari intare idasanzwe. Ni intare yafashe umwanya munini yiharira imbogo yonyine ku giti cyane. Ni ibintu bidasanzwe mw'abantu, mwe ni ibintu bikomeye cyane. Ubundi intare kugira ngo zifate imbogo zigomba kuba ari intare nyinshi, ziza ziri mu itsinda ry'intare wenda eshanu esheshatu, zikaba wenda imwe ikaba yakurira hejuru y'imbogo, indi ikaba yakurira yafata amaguru y'inyuma. Nk'uko rero mubibona imbogo nazo zizi ubwenge, kuko pozisiyo iriya mbogo mwene wabo yari irimo yari pozisiyo yatumaga idashobora kubona ingufu. Ariko ikindi mugomba kumenya hariya ni uko intare nubwo iba yafashe uriya mutsi w'ijosi, ni umutsi ukomeye cyane. Iba inari kunywa inunuza amaraso, hanyuma mu gihe inunuza amaraso nibyo bintu bica intege, bica intege iyi imbogo, kuko iba yatakaje amaraso. Mu gutakaza amaraso rero ntabwo igira intege zihagije, akaba ari nacyo kibazo kinini iba ifite, kubera ko iba yageze gute, iba yatakaje amaraso menshi. Reka rero turebe nimba mu by'ukuri iyi mbogo iri buhaguruke cyangwa itari bushobore kugira gute guhaguruka. Nk'uko rero mubibona imbogo yacu yahagurutse, ariko ifite ikibazo gikomeye cyane cy'uko iriya ntare ishobora kuba yanyweye amaraso yayo, ikaba wenda ishobora kuza guhura n'ikibazo nyuma, ashobora kuza guhura n'ikibazo nyuma wenda cy'uko ishobora kuza kwitura hasi ikagira isereri ikitura hasi, kubera wenda amaraso ashobora kuba intare yayanyweye. Ariko intare kubera ko tusanzwe tuzi neza ko zidakunda amaraso, zidakunda kunumuza, ingwe nizo ziza ku mwanya wa mbere mu kunumuza amaraso zikayanywa kurusha uko zikunda inyama, wenda hari icyizere cy'uko iriya mbogo idashobora wenda kuza kwitura hasi, wenda intare ikaba yayishinze amenyo gusa ariko ntibe yanumuje yakuye amaraso yari ari mu mutsi. Gusa intare nayo ishobora kubikora mu rwego kugira ngo ibone uko yica imbogo, kuko intare nazo zirabizi n'inyaryenge, zirabizi neza kugira ngo zibone umuhigo, irabizi neza ko nta zindi ngufu yakoresha kugira ngo yice imbogo yayifashe kuriya, ibizi neza ko ari ukuyinunduza amaraso, yamara kuyinunduza amaraso ikaza gushiramo, ikaza kugira isereri ikitura hasi. Ni ukuvuga ngo buriya nimba iriya ntare ibizi neza ko yamaze kunumuza amaraso y'iriya mbogo, intare ntabwo iri bujye kure, iraza kuguma hafi, irabizi neza ko igihe runaka nyuma y'amasaha runaka umutima w'imbogo uri buze kugenda utera, iri byanga bikunda imbogo iri buze kugira intege nkeya ikitura hasi, izindi zikayiguma iruhande. Mu by'ukuri iyo imaze kwitura hasi ntabwo izindi mbogo ngenzi zayo
ziyiva iruhande ziyiguma iruhande ariko amaherezo ikaza gushiramo umwuka hanyuma intare ikabona kugira gute ikabona kuza kuyirya ubwo rero mwitegereje neza hari hagati ntabwo tuzi neza nimba ari ya mbogo irimo imwe yamaze ku yari yafashwe n'intare cyangwa izindi zikaba ziri kwikoraho uruziga kugira ngo intare itagaruka ariko nk'uko mubibona murabona ko intare yanga kujya kure irabizi neza ko byanga bikunda nimba koko yashinze amenyo muri ya mbogo ikayivoma amaraso byanga bikunda nyuma y'amasaha runaka iriya mbogo iri buze kwitura hasi yamara gupfa intare ikaza ikayirya nk'uko nabivuze mbere ntabwo imbogo iyo ipfuye izindi zihita ziva iruhande ako kanya zirakomeza zikayirinda mpaka kuko ziba zitekereza ko yenda ishobora kuzanzamuka nyuma y'igihe runaka ubwo rero ikindi mugomba kumenya ni uko hagati muri izi mbogo inshuro nyinshi ziba zashyizemo inyana zazo kuko zirabizi ko inyamaswa zishobora guturuka mu ruhande urwo ari rwo rwose zikaza kugira gute zikaza kurya inyana zazo twitegereje neza nimureba hari imbere ya mbogo ishobora kuba ni kuyibona irimo ariko isa nk'aho nta ntege ifite ni ukuvuga rero ngo intare nayo iguma iri hafi cyane kugira ngo impyisi zitaza zikayitwara umuhigo wayo cyangwa indi nyamaswa iyo ari yo yose mu ishyamba turabakunda cyane amazina yanjye ni Vedastike mukore subscribe share comment kandi muduhe ibitekerezo byanyu turabikeneye murakoze cyane.